Reka nongere mbifurize ikaze mwe mudukurikira hano kuri Juri TV nk'ibisanzwe ni Katness. Uyu munsi twagira ubuntu bwo kuba turi kumwe n'umutumirwa mushyashya. Watangira twibwira. Murakoze cyane, murakoze kuntumira Juri TV. Banyita John Kijuri nkabandi umushyitsi mu kuri Juri TV ariko cyane ko ntangiye ku musangwa nagira ngo mbonereho kubashimira cyane ko mudutumiye kuri Juri TV. Murakora byiza, mushimirwe. Kandi mbabwiye ko ari ibintu by'intangarugero dore ko mufite indangagaciro mwihaye da slogan cyangwa mwihaye moto ijambo mugenderaho yitwa capacity building dore ko rifasha urubyiruko abakuze imiryango kwiteza imbere kandi ugasanga barateza imbere nabo babana n'abaturanyi mukomerezaho turakunda Juri TV hanyuma mutere imbere mugire abanyamuryango benshi. Murakoze cyane. Tubahaye ikaze nanone. Hanyuma hano mfite ikibazo. Nyakubahwa Perezida Paul Kagame ubwo yari mu nama ya Unity Club hari icyo yakomojeho avuga ku bantu birengagiza ku mateka y'u Rwanda bagahora bakerensa banenga iby'u Rwanda rufatika bifatika rwagezeho abo bantu wagira icyo babwira. Nibyo koko Nyakubahwa Perezida Afrika yavuze ijambo rikakaye ribwira abantu bamwe bicara aho bakirwa banenga bakirwa bakerensa amajyambere igihugu rugezeho ariko by'umwihariko turebe amateka y'iki gihugu hariho abantu babyirengagiza ugasanga baravuga nabi igihugu cy'u Rwanda baragikerensa barakerensa ubuyobozi bwacyo ariko nta wabarenganya kubera ko niko bakuze niyo bakuriyemo bakuriye muri MRND bakurira muri MDR parmehutu akaba aribwo burere babonye abo babyaye bagakora ibitari byo aho bakuvuga ngo environment bakuriyemo ni environment itari nziza usanga nta mutima nama bagira abo bantu barahari nta no kubahishira hano mu gihugu mufite ubita Ingabire iwacu natwe turabafite muri Canada kuko nabwiraga ntuye muri Canada turabafite mu Bubiligi turabafite Australia yewe turabafite muri za Mozambique turabafite muri Malawi turabafite muri America turabafite ahantu hose kuva genocide yakorerwa abatutsi yahagarikwaga benshi baragiye barahunga ubu bakaba bafite ipfunwe bakaba birirwa bakerensa aribyo birirwamo haba ku mbuga nkoranyambaga ariko ikibabaje no gusanga iyo nyigisho bayishyira mu bana babo bayishyira mu bana babyaye ndetse bagenda batoba bagenda bigisha abantu urwangano gusebya igihugu ndetse no gusebya abayobozi b'igihugu cy'u Rwanda. Ingabire Victoire wamubwira iki ni ihe nama wamugira? Ingabire Victoire numva ndetse wanashaka twanabivuga Ingabire Victoire nta mubyeyi utasa naho atibaza cyangwa atekereze agirwa inama agisha inama amenye mbese muzarebe n'uburyo avuga usanga ari umuntu utabasha kugira ngo atekereze mbere yo kugira icyo avuga. Nagira ngo mbibutse ko mu 2010 ubwo yabaga mu Holande yaje yirukanka araza ahantu ya mbere yashyikiye ni ku rwibutso rwa Gisozi aho abacu baruhukiye avuga amagambo atari yo si ngombwa kuyasubiramo ariko icyantangaje nuko nyuma yaho yaje kuvuga ngo asabye imbabazi abo bumva yaravugiye nabi cyangwa yarumvise nabi cyokoza bamwe babyumvise bambwiye ko nta mbabazi bamuhaye na gatoya akaba ari ngombwa yuko yari akwiye gucisha make akitonda akubaha amategeko y'igihugu kuko iyo witegereje usanga benshi batazi iki gihugu ni igihugu cyakomeretse ni igihugu ibikomere biracyari byose abanyarwanda ntibaratuza rwose abanyarwanda baracyafite ibikomere bikenewe gukomorwa haba ku mutima haba ku mubiri ariko ukaza ukavuga ibigambo wishakiye ntabwo ari byo gushimisha ntabwo ari byo gushimirwa ahubwo ni ibintu byo kugawa akaba ari ngombwa yuko nagira ngo mbabwize ukuri yuko
uwo witwa Ingabire urindiye umutekano uri mu gihugu gitekanye uhabwa kimwe cyose ugendera mihanda ikubuye ugendera mu gihugu gifite umutekano gifite kimwe cyose ariko ugasanga arakabya mu kunenga igihugu haba hagiye kuba igikorwa nk'icya cyogam ugasanga yafashe ya mbere mu kukirwanya mu kugihagarika ugasanga aravuga ngo iyo cyogam ntikwiye kubera mu Rwanda ugasanga arayisubiza inyuma arayigayisha aravuga igihugu yicayemo abayemo rwose igihugu gitekanye akavuga ngo ikiremwa umuntu ntabwo kibahizwa mu Rwanda kandi nawe ibihwari arimo aravuga nta umucirikesheje ariko ugasanga ibyiza byose igihugu kigeraho mu kugira ngo twongere twomore ibyo bikomere kugira ngo abanyarwanda batekereze ejo hura abana babo batekereze igihugu cy'u Rwanda cy'ejo kirangwa n'ituze kirangwa n'amajyambere kirangwa n'urukundo rw'abana bacyo ariko we ugasanga arimo aranenga aravuga nabi igihugu arakibwira abanyamahanga ari ku mbuga nkoranyambaga ari kuri BBC ari kuri Voice of America aravuga ku maradiyo anyuranye yicaye aho nta umukoma rwose biragayitse akaba ari impamvu rwa imwumbwiye ngo mugire inama inama namugira ni uko namucira umugari nti nyamwanga kumva ntihanze no kubona azibonera nawe ibyo akora aravuga ngo ni shift ngo nicyo ahemberwa nicyo abonera amafaranga ariko ni shift mbi cyane ariko aciye bugufi akaba umubyeyi nk'abandi agaharanira amahoro y'igihugu cye ntazure akaboze ntakomeretse abacitse ku icumu rya jenoside usange arimo arashimagiza FDLR dore ko yanayiyoboye icyitwari ugasanga arashimagiza abitwa Wazalendo muri Congo tuzi abayigize tuzi ibyo bakora biragayitse birasuzugurutse ahubwo birerekana uko igihugu cy'u Rwanda cyubaha umuntu kikubaha ikiremwa muntu naho ubundi mu by'ukuri arimo arakina umukino mubi ikindi nagira ngo mvugeho gatoya nuko burya ubuyobozi ntabwo busa ubuyobozi bwa none ni bwa buyobozi bubwira buri munyarwanda wese aze atahe iwabo yubaka igihugu nagira ngo mbabwire ko nabaga hanze ariko muri 2025 nari mfite nk'imyaka 14 nigeze kuza hano mu Rwanda iwacu n'ahantu hano muri Kamonyi ariko icyo nibuka ni uko aho twabaga twagiye gusura abakuru banjye bari basigaye mu Rwanda ni uko iyo bumvaga umuntu w'umuturanyi aje arabutsa umubyeyi waho twari turi yatubwira ngo twihinde tujye munsi y'urutara rwose kubera iki ati kubera ko konseye kubera ko burugumese ngo ashobora gutwara akagufunga ndetse ukaburirwa n'irengero ariko murabona Ingabire araza mu Rwanda agakora ibyo yishakiye akavuga ibyo yishakiye ntawububuza amahoro araho n'umuturage nk'abandi ariko icyo gihe cyo muri za 75 mbabwiye ko utiyerekanaga waragenzaga umuturanyi araje ukicira munsi y'urutara kurinda atashye ukabona gusohokamo rwose mbabwiye yuko ubuyobozi budasa ubuyobozi bw'ubu ni ubuyobozi bwakira buri wese akaza mu gihugu agatura agatuza ese abanyarwanda baba mu mahanga ko dukunze kubona bakunze kuvuga nabi igihugu cyacu ubona baba biterwa n'iki nagira mbabwire ko nabo ari igihugu cyabo ariko biragahita cyane ngira ngo uwaroze umunyarwanda ntiyakarabye iyo babona amajyambere igihugu kigeraho iyo babona uburyo igihugu gitekanye iyo babona nyuma ya jenoside igihugu cyakomeretse igihugu cyavuye amaraso igihugu cyabuze abana bacyo igihugu cyabuze ababyeyi ariko ugasanga none kubera politiki nziza kubera imiyoborere myiza abantu bakaba babana neza abantu bakaba
batekanye abantu bakaba basabana ndetse abantu bakaba bashingira nta kibazo gihari ariko ugasanga abo bantu muri diaspora kubera ifunwe ibyo bakoze muri 1994 n'ubu biyemeje kubikomeza ariko kandi mbabwiye yuko ubu ngubu bagenda bacika intege kuko nta kintu bageraho gifatika ikindi agira mbabwire ndayomba urugero ndibuka ko nkiri hano muri Afrika nkiri hano mu Rwanda nkiri muri Croix Rouge twoherezaga twagiye mu gihugu cya Tanzania ahitwa za Rukore ahitwa za Benako hari abanyarwanda benshi bari mu nkambi bahunze muri 1994 nagira ngo mbabwire yuko twagiye turi delegation y'abanyamakuru yaba twari tuyobowe na ambassador Abdul Karim Harerimana icyo nibuka nuko twajyanye n'umuntu waririmba wandi uririmba ngo Colonel wihishaho garuka mu Rwanda na mahoro niki turajyana tujyana n'umukobwa we kari kakiri gatoya bababyinira ngo ribatahe mu Rwanda na mahoro bo nkaho babakomeye amashyi bamwe bajya gukoma amashyi abandi bakabaye urujisho ndetse tugiye no mu modoka hari n'umwana w'umukobwa nabwiye nti waje kwitahira mu Rwanda ko ngo ndabanze ngo n'ubugome bwanyu ugasanga umwana bagiye bamwigisha nabi bamwigisha indero mbi bamwigisha urwango bamwigisha yuko I Rwanda atari ahantu ho gutaha ariko ubu ngubu najya mbabwire yuko u Rwanda ari igihugu cyiza iyindi rugero nagira ngo mbahe ni umusore wo muri gihugu ntuyemo muri Canada wigeze gutekereza gutaha hano iwabo araza arataha ageze hano yasanze u Rwanda ari rwiza ndetse ubwo barubatse aratuye ameze neza kandi afite umubyeyi iwabo akomoka cyangugu umubyeyi we yaje kuba muri bamwe bariye imitima y'abantu aho bababagaga bakabarya imitima ahantu yitwa gatandara muri cyangugu ndabyibuka ariko umusore yaraje yari yaragize ubwoba ubu ari mu Rwanda arasura arubatse rwose aragira ngo mbwire n'abandi bose bahora bafitinya kuvuga ngo barataha mu Rwanda batahe batinyuke birinde gutuka igihugu birinde rwose gutuka abayobozi b'igihugu ahubwo bubaka igihugu cyabo naho ubundi nta bo Filipino ndumva nta Germany numva nta Mwongereza ndumva iwacu muri Canada nta muntu muri Afrika y'Epfo ndumva nta muntu muri buri Liberia nta muntu muri Egypt usanga kubwira atuka igihugu cye ahubwo abatuka igihugu cyabo ni abanyarwanda sinzi uwabaroze ko yaba yarakarabye birirwa nta kindi babyukiraho ahubwo usanga aricyo kibatunze usanga bashaka ibi bya views ugasanga kuvuga nabo umukuru w'igihugu ari byo bibahesha amanota ari byo bibahesha amafaranga nyamara ni amafaranga y'umuvumo kandi ingaruka zabyo bazazibonera ntabwo ari nziza ntabwo zituje ntabwo bazatuza yewe n'uwo mubyeyi nakubwiraga Ingabire n'ibyo yirirwa avuga akaba ari byo anahemberwa amuhereza amafaranga mbabwiye ko adatuje aho hari ntatuje nta na rimwe azatuza akaba ariyo mpamvu rero nigeze gutanga suggestion habe nk'abategarugori b'inararibonye bakunda abantu bakunda igihugu babe bamugenderera bamuhe warning cyangwa bamuhe gasopo ya nyuma naho ubundi ntabwo azakomeza atobanga atuka igihugu ngo bamwemerere abanyarwanda bazamubwira ngo sigaho cyangwa ngo stop it ngiyo inama namugira ace bugufi aganire n'abandi yubaka igihugu ngayo majyambere twageraho murakoze cyane hanyuma hari umukecuru warokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 witwa Ndowamungwa Pauline yishwe urwo gashinyaguro ngira ngo sinzi niba ayo makuru umwe yaba yarabagezeho biriya bintu mwabibonye mute bishatse kuvuga iki mwabivuga iki nibyo koko twabonye inkuru y'incamugongo inkuru ibabaje inkuru y'agahinda inkuru yerekana umubyeyi
nyuma y'imyaka 30 habaye genocide yakorewe abatutsi ugasanga uwo mubyeyi warokotse ngira ngo icyo byarafite nk'imyaka 36 yarakiri mutoya ariko ugasanga nyuma y'imyaka 30 hariho abantu bakibona mu nderwamo y'ubwoko yo kugira nabi abantu bakamwicirwa gasinyaguro kugera aho bamuca umutwe bakawuta mu toilet cyangwa muri wese birababaje biragayitse imana nibihana abo bantu nta mahoro bazagira imana izabahana bihambaye ariko mbere yuko bagera ku mana nongeye gusaba yuko abo bantu bose bakora ibyo bintu rwose bahanwe bibaye ngombwa inkiko zabo inkiko zihutishe imanza nk'izo bahanwe bibaye ngombwa bashake uburyo barinda bishoboye abantu bacitse ku icumu bari mu gihugu hose babarindira umutekano ariko kandi tubahumurize nongere gusaba rwose yuko abantu bose twakwihanganisha uyu muryango twakwihanganisha abana b'uyu mubyeyi abuzukuru niba bafite rwose turabihanganishije bakomere kandi n'Imana irababona kandi abo bantu bakoze ibyo bintu bahanwe by'intangarugero hakurikijwe amategeko y'u Rwanda uretse ko hari bamwe basaba bati harageze ko mu gihugu cyabayemo genocide abantu bakomeza kwica abantu batema ihene z'abantu batema inka z'abantu batema amatungo y'abantu batema imyaka y'abantu bacitse ku icumu rya genocide rwose bakwiye kuraswa nubwo igihano cy'urupfu cyaciwe ariko harageze ko bahindura imyumvire bakamenya ko uwishe nawe yakwicwa sinanze igitekerezo cyabo ariko for now bose bahanwe by'intangarugero murakoze cyane birababaje kandi turabigaye turabidenze abakomeje kwibasira abantu bacitse ku icumu bagifite ibikomere haba ku mutima haba ku mubiri bahagarike hakiri kare kandi inzego zishinzwe umutekano zishinga ijisho kuri abo bantu bose zibarebe bahagarika ibyo bintu naho ubundi ntaho twaba tugana abantu bazahora baducika gutyo bahanwe by'intangarugero ntibazabisubire babicikeho. Yego murakoze cyane reka tubashimire turi no gusoza ngira ngo mufite urugendo hari aho mugiye kujya reka tubashimire kuba mwitabira ubutumire bwacu dushimire n'abantu bakurikiye iki kiganiro kuva gitangiye kugeza kirangiye bakore subscribe bakore like baduhe ndetse na comment turabashimiye cyane murakoze cyane kudutubira Juri TV murakora byiza mushimirwe muriho murabona abanyamuryango benshi Juri TV bufite indangagaciro kandi tubashimire ibyo mukora birubaka yubaka urubyiruko yubaka ingo kugira ngo ubushize mwangarije ku byerekeye ingo zo mu Rwanda tuzikompiyarinze n'ingo zo muri Canada rwose bategarugori muhe agaciro uwakabahaye mwubahe mukunde ingo zanyu mukunde urubyiruko mukunde abagabo banyu dore ko no muri bibiliya bavuga ngo bagabo mukunde abagore banyu bagore namwe mugambukire abagabo banyu hanyuma utere imbere igihugu cyacu gitere imbere ngibyo Juri TV mukomerezaho capacity building cyangwa rafasoma de capacity ihoreho turabakunda kandi tuzahora tubakundisha no murabakunda bose murakoze cyane.